Hello everyone, nongeye kubaha ikaze ku rubuga rwacu rwa Diamond Online. Njye muri kumwe munsi mu gikoni ni Aline. Tugiye kurebera hamwe uburyo wategura meat pie. Meat pie ni snacks zikunze gukoreshwa cyane muri Nigeria. Uyu munsi rero ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wazitegura kandi udafite inyama ziseye. Hano rero dufite inkoko ipima amagarama 500, turongeramo ibitunguru. Tanza dushyiremo igice cy'akayiko gatoya cy'umunyu, dushyiremo igice cy'akayiko gatoya cya black pepper, dushyiremo na red chili powder. Ibi rero ni ibirungo bimwe mu byo nkunda gukoresha buri gihe iyo nteka. Nawe ufite ibirungo ukunda gukoresha, nibyo wakoresha nta kibazo. Turashyiramo n'amazi rero nitangiza tuyiteke. Hano tumaze kuyishyira ku muriro, turategereza kugeza ihiye neza. Hano rero inkoko yacu amaze gushya, yatunganye meze neza. Igisigaye tugiye gukurikizaho ni ukuyivangura n'amazi. Ushobora kwifashisha icyo ufite cyose kugira ngo utandukanye inkoko yawe n'amazi. Ni ukuvuga ngo iyi sosi nayo turaza kuyikenera mu gutegura uyu munsi. Icyo tugiye gukurikizaho aha ngaha, turaza kwifashisha mixeri. Aha rero tugiye gutandukanya inkoko ndetse n'amagufa. Uvuga ngo ushobora kwifashisha icyuma cyangwa se ukifashisha n'intoki nta kibazo, ugatandukanya inyama zawe ndetse n'amagufa. Hano rero mu gihe udafite mixeri, nayibutsaga yuko ushobora kwifashisha icyuma ukagenda ukata inyama zawe mo gake gato gato cyane. Twe rero uyu munsi turaza kwifashisha mixeri kugira ngo tubashe gusya zino nyama zacu zibe ntoya cyane. Hano rero twamaze gusya inkoko yacu, urabona ko zimeze neza. Ibi rero ni ibipimo tugiye kwifashisha umunsi mu gupima akayiko gato, ikiyiko kinini ndetse n'igikombe. Uyu munsi turakenera ibikombe bibiri by'ifarini. Ni byiza ko uyungurira ifarini yawe mbere yo kuyikoresha, bituma bikorohera kuza kuyivanga neza nta bitirime bijemo. Igikombe cya kabiri cy'ifarini yacu, turongeramo ikiyiko kimwe kinini cya baking powder. Turashyiramo rero ni igice cy'akayiko gatoya cy'umunyu, nitwaheza dushyiremo n'ikiyiko cy'isukari. Ibiri turabivanga neza. Niturangiza dushyiremo butter. Butter ndakoresha 100 grams. Mu gihe udafite butter ushobora kuba wakoresha amavuta y'ubuto. Ndabivanga nifashishije intoki kugira ngo mbashe kubivanga neza n'ifu yacu. Ikindi rero turi bukenere ni amagi. Turakoresha amagi abiri. Hano ndabanzanya kubite kugira ngo mbashe mbone kuyavanga n'ifu yacu. Turaza gukenera rero n'amata. Amata turayakenera, tujye dushyiramo gake make makeya kugeza tubonye igipondo cyacu kimaze kumera neza. Aha rero twakomeje duponda n'intoki, ari nako dushyiramo amata make makeya kugeza ubonye igipondo cyawe kimaze kumera neza cyegeranye. Nkuko mubibona rero igipondo cyacu kimeze neza, cyamaze kwegerana, kirakomeye nta kibazo. Tugiye gukurikizaho gusigaho utuvuta, kunyinjiraho utuvuta hejuru ndetse no ku mpande. Ibi ni ukugira ngo bigufashe ko igipondo cyawe kitaza gufata mu isorori cyangwa se aho wagiteguriye. Ndapfundikira nifashishije agashashi, naho ushobora gupfundikira wifashishije icyo ufite hafi. Dushyireho n'umufuniko ndetse dutegereze iminota 30. Mu gihe rero dutegereje, reka dukomeze dutunganya n'ibindi. Hano ni safuriya yacu, dusizemo amavuta makeya. Ngiye gukurikiza gushyiramo tungurusumu na kase duto dutoya. Komeza nyuzamo ikimamiyo. Aha rero tungurusumu zacu zimaze kumera neza, tugiye kongeramo igitunguru.
Igitunguru cyacu nacyo rero kimaze kumena neza turongeramo karoti. Karoti bisaba ko wazitunganyije neza wazikasemo dutoya turinganiye. Aha rero turavuga twifashishije ikimamiyo cyacu niturangiza tubihereza umwanya kugeza karoti zacu zitangiye gushya neza. Aha rero karoti zacu zatangiye kumena neza tugiye gukurikiza gushyiramo ya nkoko yacu twaseye. Nayo turavanga neza twifashishije ikimamiyo niturangiza tubihereze umwanya kugira ngo bishye bimere neza. Turongeramo rero ibirayi. Ibirayi nabyo twabikase gato gatoya turangije turabitogosa, nabyo urabanza ukabitogosa. Shyiramo teyi, shyiremo black pepper, shyiremo red chili powder, niturangiza dushyiremo n'umunyu. Ibi rero urashyiramo bikeya cyane kubera ko n'ubundi wari wabishyizemo mbere muri ya sosi watekesheje inkoko kandi ari nayo tuza gukoresha. Hano rero turavanga bya birungo byacu neza kugira ngo byivange. Nitwaza dushyiremo ya sosi yacu twatogoshejemo inkoko. Turabivanga neza tubihereze umwanya wo kugira ngo bishye bimere neza. Aha rero urabona ko byatangiye gushya birasa neza. Icyo tugiye gukurikiza turashyiramo cornstarch. Cornstarch rero ni agafu gaturuka mu bigori kagenewe gukoreshwa mu bintu by'amasosi kuko kayifasha isosi kwegerana ikaba imeze neza. Aha rero turavanga neza. Urabona rero ko ibyacu twatetse bimeze neza kandi byegeranye. Hano rero igipondo cyacu kimaze iminota 30. Tugiye kwifashisha ameza kugira ngo tubashe kuba twatunganya tunakora na gahunda zigiye gukurikiraho. Turabanza tuminjireho agafu dushyireho cya gipondo cyacu. Turangiza turabanza tugiponde nanone mbere y'uko dutangira kugikoresha. Hano ndifashisha icyuma cemo ibice bitatu binini bitandukanye. Urasa n'ukora uruziga. Kongere wagafu ku meza kugira ngo bitworohere. Okay, turifashisha rero kano gati kugira ngo bidufashe kubasha kurambura igipondo cyacu. Turagishyira dusigaho n'agafu kugira ngo kitaza gufata. Turarambura neza neza. Hano rero urabona ko cya gipondo cyacu twamaze kukirambura neza. Icyo dukurikijeho rero hano ndifashisha kano gasorori. Ushobora kwifashisha umufuniko cyangwa se ikindi ubona kiribuze kugufasha kubona uruziga rumeze neza rufite isuku. Turifashisha icyuma rero kugira ngo uruziga rwacu ruze kuba rumeze neza rufite isuku. Tugende dukata ku mpande. Turabikora hose. Hano rero tubashije gukuramo ibiziga bitatu. Aha rero dufite bya bindi twateguye. Tugiye gutangira kubishyira
kuri kiponda cyacu twakasemo ruvuga ngo iyo uri gushyiraho ushyira ku ruhande rumwe urundi ruhande ukarusiga ari runini kugira ngo nujya gufunga bize kukorohera urabona nk'ayi inyuma twasize ari hanini bikuryo bitworoheye guhita dufunga neza hano rero urafunga neza impande zose ugende ufunga ubifashishije n'urutoki rwawe ugende utsindagira ku ruhande hose kugira ngo bifatane neza niturangiza twifashishe ifurusheti kugira ngo noneho tufunge neza ku buryo bitaza gutandukana usibye no kubifurusheti dufasha rero gufunga neza niyo meat pie yawe ihiye ububona isa neza igaragara neza ifite aka design kezara ku ruhande turaza kubibona meat pie zacu zimaze gushya ubona ko imeze neza nuko rero turakomeza dukora nk'uko tumaze gukora no ku bindi byose kugeza turangije ubona ko uba ugomba gusiga umwanya hirya kugira ngo nuza gutwikiraho hejuru bihite bikorohera turakomeza rero nahanga twifashishe ifurusheti tugenda dufunga neza kugira ngo bifatane bitaza gufungwa nko mu gihe iyo bitangiye gushya of course bigomba kubyimba rero iyo bidimbye utafunze neza hari igihe bihita bifunguka icyo dukurikijeho rero hano dufite isafuriya yacu ku muriro tugiye gushyiramo umunyu niwo ndi bukoreshe ariko nawe ushobora kuba wakoresha n'umucanga ndawuminjiramo mu mpande zose z'isafuriya nindangiza nshyire nifashisha agasorori k'icyuma nawe ushobora kuba wakwifashisha ikindi kintu icyo ari cyo cyose k'icyuma kugira ngo bikorohere gushyiramo ibyo ugiye guteka turapfundikira rero dutegereze iminota 5 ku muriro mwinshi mu gihe dutegereje ko isafuriya yacu ishyuha hano aha niho tugiye gutekera meat pie zacu turabanza tubrushingemo na butter dushyiremo butter udafite butter uko ugomba gukoresha amavuta y'ubuto usigemo neza hasi kugira ngo meat pie zacu zitaza gushirira turashyiramo meat pie zacu ni ukuvuga ngo njyewe isafuriya mfite ni ntoya mu gihe ufite nini ushobora no kuba zitekera icyarimwe nta kibazo ndifashisha ifurusheti rero kugira ngo nkore aka design ko hejuru turagenda ducamo utwenge hejuru kuko niyo zihiye ububona bisa neza none iyo umaze guca mu twenge hejuru ikindi wifashisha ni igi igi rero rituma nk'ibintu ugiye guteka nk'umugati cyangwa se meat pie ziba zisa neza hejuru nyine zishya zifite ukuntu zisa neza hejuru uragenda usigaho hejuru hose neza birinda gushyiraho byinshi cyane aha rero isafuriya yacu ni nyuma y'iminota 5 yashyushye yamaze kumera neza tugiye gushyiramo meat pie zacu iyo rero umaze kuzishyiramo uhita wihutira kugabanya umuriro ugapfundikira ugategereza iminota 30 na 35 umuriro utekaho ugomba kugabanya kugeza hasi kuko amacanga wabitse umuriro uhagije aha rero ni nyuma y'iminota 30 urabona ko meat pie zacu zatunganye kandi zimeze neza cyane wow urabona ukuntu zisa neza wow nabibutsaga rero umuntu utarakora subscribe gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo utazacikwa n'amavideo tubategurira ya buri munsi mukomeze muryoherwe nawe utabuze indi video bye